gende yewe ngaho mugende mahoro ibyanyu ndabona niko iya mugaba za muniga nibo babandi umuntu aryamo kumva yakubise n'umuntu umuruta ubundi urabona taragahinda eh buri aramufuhira biraturuka gufuha rwose nta kindi mama ubonye uramu damuvuye hanga atari yambaye neza ko kuri wowe ngiye nabikunze ikintu yambaye zira swag yambaye neza ingofero t-shirt yanazinze bira bintu zikunda ari byiza ngiye nabonye nakeza kameza gako kameza nk'abasore kameze nk'abasore dusatsi minwa kameze nk'abasore karumye ariko se mwana buriya washimye n'iki kuri uriya mukobwa afite swag swaga byanyu nibyo ntumva uriya mugabo hari ni mukuru aramuruse hari icyo yamushushanyijemo yakoze ubundi yagashokana n'umugabo ungana kuri ubundi yihore iki ngiye nakunze ukuntu ameze mama ni ukuri iyo nyiragataye nkaki njyewe ngomba n'ibi bikaramu byawe hari ikintu kimwe ntiyumvisha kuri wowe uje ngo arakwambika impeta ugatega intoki uje ngo erega mu bitaro ariko umuntu yaje nose nta mugabo wegeze kuza ngange none simukunde tukanashwana karagenda namwanze n'amagini nkari yazajya ashaka kugusoma wemere nose si ukunsuza bisanzwe ntabwo ngenye ngo ubera gutanga gusuhuza bikarangira ni gihe wenyine none si wese umuntu nk'abandi se bururamo uriya muntu urabona ari iki shitani dayimoni aranitonze yabwo yagize icyago cyo gushaka ari mutoya aritonda n'umwana mwiza mama nose ngiye nabonye nawe mwikundiye nawe nsigaye ngukiye manga wowe ni ukuri ndumwana mwiza mama ndumwana mwiza subizi ndi kubibona ndumwana mwiza ndi kubibona hari ibyawe mbonaho bigana reka nuko maze gukora akaba ariyo mpamvu uri gutega intoki se abahisi n'abagenzi ese buriya ko byarangiye watumye anagenda ntagaruke ahubwo nugira amahirwe akagaruka nari uzafata ari mibazo ntazo nafata